Umeze neza cyane nongere mbashimire kuko mwitabiriye ubutumire bw'uyu munsi kuri AMUZAZO TV. Tugubahaye ikaze kuri televiziyo yacu nziza bita AMUZAZO. Muratangira mutwibwira kugira ngo n'abatabazi babamenye kubera ngenzi bakuba nkuzi ako nagomba nemereye we kuba nakuvuga. Nguhaye ikaze kuba wakivuga na mugenzi wawe yivuge. Yes, murakoze cyane. Mbonje we nkina muri murumuna w'ishyari. Yeah. Ni filime nshyashya, ni channel nshyashya. Yeah. Okay, ngiye banyita ISSA. Yeah. Muri muna w'ishyari. Yeah. Tuguha ikaze. Murakoze cyane. Ubusanzwe nitwa Florence Nyayikuzo, ariko nyina nitwa fOFO muri sinema nyarwanda. Yeah. Nyina muri filime. Wait. Okay. Kongera yibu. Okay. Ndongeye kubashimira. Twitabire cyane bavandi. Umeze fresh. Ikintu duhora mu mitima yacu duhora twishimye. Ano mfite umuntu wanyambariye. Anyambariye bye. Mwari mubizera jye wose. Narobye cyane birenze ubwo. Ugikunda kuyireba. Mwambaye neza mwese. Ubona ko nyambara fresh. Ikintu rero nagira ngo tuganire kuri uyu munsi. Ikijyanye na filime nyarwanda. Ngenda mbakubitamo amaso. Mba ndi kugenda msaba abanyarwanda kugira ngo mube mwatera imbere. Mba ndi gusana televiziyo bita AMUZAZO TV iba yakomeza kubatera inkunga kugira ngo mugire ku rwego rwinshi. Ni iki mwambwira kuri filime nyarwanda bita murumuna w'ishyari cyangwa se mu gihe wowe wayinjiyemo yakumariye iki Yisa? Okay, muri filime nyarwanda murumuna w'ishyari njyewe icyo mbona yabishingiyeho kenshi irimo inyigisho inyigisho z'ishyari kugirana ishyari umuntu ku wundi guteranya ingo guteranya abakundanye ibintu nk'ibyo niba ugiye ubona njye na Pamela uburyo batugenda abantu bamwe na bamwe babonye ejo bundi kuri sakabaka uko twabigenjeje icyo ni icya mbere noneho akamaro ko yaba imariye mu by'ukuri ni kanini kubera ko njyewe icyo nshaka kugeraho ni ukumenyekana icyo ni icya mbere nkaba umukunzi wa filime nyarwanda ubwo urumva namaze kumenyekana byamfasha n'ubundi kuba wajya ku rwego rukomeye kuba icyamamare nk'abandi bose ngenda mbona hari ba papa sava hari ba ketchup hari ba bamenya n'abandi bandi mbati abo bose nifuza kuba nagera kuri urwo rwego Nam, fOFO. Kumba no witonze nka marayika. Wowe ubibona gute kuri filime nyarwanda bita murumuna w'ishyari? Ese wowe wenda kuri mugenzi wawe ibyo avuze ubona wowe hari imiri itandukaniro nk'uko wayinjiyemo sinzi igihe winjiyemo ako bibaye byiza wanabitubwira tukamenya n'itariki n'icyatumye winjira muri iyo filime se winjiyemo uyishaka cyangwa se Actually nk'uko ubimbajije bikunze muri make rero naje kwisanga muri murumuna w'ishyari mbona ni filime nziza ndatiga mbona birakunze abafana bakambwira ati kuraje numva ni uburyohe numva ni ubuzima bwiza murumuna w'ishyari rero ni filime yigisha ku buzima busanzwe ukuntu abantu bashobora gukimbirana bafite utuntu duto actually nka ukuntu ngiye nactinga mba ndi mu bana b'urubyiruko ibigare murabona urubyiruko rurerure rurinjira mu bintu by'ibigare cyane bakajya mu bagabo bagakora iki imihanda yose bakayizunguruka rero murumuna w'ishyari ni filime yigisha ku buzima busanzwe nkabasaba abantu bayikurikirana bakaba bajya bumva neza icyo dushatse kuvuga apana kuyireba kuri ya gusa ahubwo bakumva n'inyigisho zirimo tukiri kuri wowe nakahe agakino kaba waba warakinnye kakakuryohera cyangwa se kagatuma wumva yuko filime uyirimo neza wenda ariko nta kibazo aho ngana arebe turimo twinshi wakavuga kamwe narebe tukakira abandi batumire akantu nakinnye nkumva bimeze neza cyane hari akantu nari ndimo ndi
kuganira n'umushuti wanje ndimo ndamubwira nti ewa nange njye muvuga nari nawe bazamumenye nari bazatera amatsiko yo kuzamenya arinde ariko actually inshuti zacu turabakunda mba ndimo nyina ndi umushuti w'umuntu mwana witwa Pamela muri murumuna w'ishyari Pamela rero bisa nkaho ari njye namuraruye niko film ivuga wow ya ibyo rero narabikunze cyane kwigisha umuntu ukabona nyine biraje ya narabikunze ni nagira ngo mugire ikintu muganiza abanyarwanda cyangwa se ikintu mwasaba abanyarwanda kugira ngo wenda bwa ufasha bagenda bubaha ese kubashatse kubafasha bababona gute banyura hehe Okay, birumvikana murakoze cyane kandi komeza tujyana mu kiganiro. Uvuze kukerekana kukerekiranye n'uburyo bashobora kubakenera kubatera inkunga ariko si bazi ukuntu bababona. Ese bakubona gute se cyangwa se bashaka gutera inkunga se cyangwa se bashaka gutera inkunga iyo company bita murumuna w'ishyari. Ubwo babona gute ni kuzimbuga nkoranyambaga bakuba babonaho. Twebwe kutubona bajya kuri murumuna w'ishyari AMUZAZO TV kuri AMUZAZO TV ukandikamo murumuna w'ishyari watubona kindi bibaye ngombwa bakeneye contact twazibaha nabwo nta kibazo kandi abaterankunga nabo ntacyo bitwaye twagira nabo ikiganiro ndabishimiye muzagira amahirwe y'umasa kuba mwatera imbere ku bihangano byanyu mufite kandi muzakorane n'Imana nziza urakoze cyane kuba mwitabiriye AMUZAZO TV yes, thank you